Mu kazi akora, buriya n'umwarimu mu ishuri rijyanye cy'inama ry'i Musanze, akava muri ibyo akajya gushaka abakinnyi ngo azamarana ibyumweru 2, biragoye. So, ubwo APR igomba gushaka undi muyobozi, vice chairman, usimbura bwana Uwayezu Francois Regis. Ngiyo APR. Reka mbajyane muri Rayon Sport, ho nta byinshi mvuga. Rayon Sport, umutoza Robertinho, ese araza muri Rayon cyangwa ntaza? Abareyo benshi baramushaka pe, ariko umutoza uzaza si Robertinho. Amakuru mfite, niba bitahinduka wenda ubuyobozi bugahindura uruhande muri Rayon, Robertinho abaciye birindwi, abaca bitatu by'umwungiriza we. Ubwo aravuga ngo twembi, njye n'umwungiriza wanjye, tuzahembwa 10,000 by'amadolari, amafaranga menshi kuri Rayon. Ivuze 10,000 by'amadolari buri kwezi, uvuze miliyoni 100, sorry, uvuze miliyoni 12 n'13,500 buri kwezi. 13,500 ni amafaranga menshi ku ikipe nka ihemba miliyoni 40 na. Ubundi abatoza ba Rayon Sport ntabwo barenzaga ibihumbi nka 5 by'idolari. So ugasanga wenda nk'umwungiriza arafata nk'igihumbi cyangwa icyatanu, ugasanga nka coaching staff ya Rayon, umutoza mukuru, uwungirije wa fitness, ugasanga nk'umukuru arahabwa tuvuge bitanu muri Rayon, umwungiriza wenda 2,500, wa fitness icyatanu, ubwo bikaba icyenda, ugasanga wenda ntabwo byarenga 10. Ariko iby'icumi yabikoraga ihembye abatoza bayo hafi ya bose. None umutoza mukuru niba ashaka birindwi, umwongereza we agashaka bitatu, bibaye bine, I mean, babaye babiri, kandi ikipe ntiyajya munsi y'abatoza bane, batanu. Ubwo urumva expenses. Nicyo Rayon Sport iri gutinya kuri Robertinho. Robertinho yasabye akazi, ariko rero ngo ibona ibyo asaba bigoye, kandi wanabyumva. Kubera iki? Robertinho yazamuye agaciro ke cyane, yagejeje Vipers mu matsinda, byayo nabwiraga by'amatsinda. Icya kabiri, kubera icyo agomba kuzamura ibiciro, avuye yatoje ikipe nka Simba, ni club ikomeye, yazamuye izina, urwego rwe ruri hejuru. So bivuga ngo ntabwo nyine byoroshye ko rero yamubona. Icyo mukimenye, likely ndabashakira umutoza wa Rayon Sport bitarenze ejo kuwa mbere, nzaba namenye ugiye noneho kuza n'ibyo asabwa n'ibyo afite. So ariko umugabo Robertinho, abareyo mwihangane, kandi ibyo ikibiteye ni ubukene. Rayon Sport igiye kumanura rutahizamu kuva mu gihugu cya Senegal, ariko avuka muri Gambia. Uyu rutahizamu ni Namenye Patrick, wamubonye anabona n'uriya musore witwa Umar Tiago bakunda kwita Thiago Silva, niko bakunda kumwita, défenseur mwiza pe w'umunyasenegal. Uyu igihe yajyaga muri West Africa, umuyobozi wa Rayon Sport ari secrétaire wayo Patrick nibwo yababonye, n'uyu mwataka nibwo yamubonye, ngo niwe bashaka kugenderaho. Bigaragara ko Murera muri gukora move zingana n'ubushobozi bwanyu. Umwataka barabata amafaranga yose dufite, turemera tuyashore kuri rutahizamu niba akomeye, azatwunganire, azadufashe tugere kure, kuko rero bavuga yuko ngo rutahizamu rwose n'undi mu winga umwe yahangana na APR, kandi nanjye niko mbyemera. So bivuga ngo Rayon amahirwe y'umutoza Robertinho ntayo, ariko umwataka ukomeye we azaza, icyo ndakibijejereza ngo umwataka ukomeye, ndetse Tchabalala ngo amubere umusimbura, ndetse niyo nzima Haruna aba ahari nawe kuri karindwi agenda abafasha, urumva bizaba bikomeye. Ingahe? 45. Sawa, dukoreshe ino minota 5 dusoze. Rayon rero nkaba navuga ibintu bitatu kuri iyo bindi. Rayon mu bukene ifite nayo hari icyo kuyibaza cyangwa kuyinenga yakosora. Rayon nayo nige kino kintu, kuba kiriya ku isoko, kuko Rayon ni ikipe iza ugasanga ifite nka Omborenga, ifite Serumogo, ariko ugasanga guza na wa mwana wavuye muri Gorilla, ukibaza abakinnyi batatu bakina kabiri n'abiki. Agiye kuguhendera ubusa ku ma recrutement, agiye kuguhendera ubusa ku mishahara, nyamara wakwegeranyije ayo mafaranga ukagura umukinnyi umwe ukomeye. So icyo ni icyo gukosora. Icya kabiri, Rayon gukena si ingeso, ariko abafana ba Rayon murayitererana muri ibi bihe, ntimutanga amafaranga uko bikwiye, kuko igihe ukwiye guha ikipe amafaranga ni iki gihe cya recrutement, kuko iba iyakeneye. Reba, ikeneye nka miliyoni nka 100 muri recrutement, nta match noneho zihari ngo uvuge ngo yicuje ku kibuga. Harya ubwo biragenda bite? Aba Rayon aho namwe mufite ikibazo. Ingingo ya gatatu ari nayo nsoreza: Rayon Sport still n'ubu ntirafatisha ikintu cyo kumenya gukorana n'abantu bitwa abanyamupira. Mu cyubahiro ngomba Patrick, namenye ni inshuti yanjye, n'abo bari gukorana ba Kayiranga na ba Migambi, ubwabyo simbihakanye kuba babona umukinnyi mwiza, ariko mu gice cya Afurika biragoye ko hari uwabizera, kuko ubwabo ntibafite amazina azwi, si byose. Ariko iyo ufitemo umuntu w'umusi, wenda tumwite nka directeur technique umenyereye umugabane w'umuhanga, uzi ibyo bintu, niyo wagenda ukifatira MD wa Mukura, uriya mugabo witwa Musoni, agukorera projet, akagushakira abakinnyi beza, akazajya akuzanira abakinnyi badahenze, akubaka ikipe mu bukene ariko akagira ikipe ikomeye. Bivuga ngo aba Rayon namwe mufite umukoro wo kubanza gutinyuka mukarekura ibiceri kugira ngo mushake uburyo munongera n'imbaraga nyine muri ofisi. Uwo mugabo azi, the last time ubwo nacekingaga, bavuga yuko ngo uyu mugabo ngo bazazana umuzungu ngo uzahembwe 10,000 by'amadolari, ntisinzi aho byahereye. Ubu rero Rayon na APR umwaka utaha ni umuriro. Rayon iri kwiyubaka, igiye kuzana umwataka, yazanye umuwinga, yazanye umudefanseri, yongeyemo amediyateri, yewe n'umuzamu yaramuguze. Ubwo Murera irahari. Nkwibutsa ko niba ari ikipe ivuga ngo tugiye kumanura icyo bita intwaro y'umwataka, birashoboka ko itagura abawinga, kuko nta mafaranga menshi iyi kipe ya Rayon Sport ifite, ariko abahari mu izamu Kadime cya Hadime, kabiri Omba Bebe Ombolenga, gatatu niyo mugabo Claude, sorry, nari ngiye muri APR, sorry, Kadime, Ombolenga, Ombolenga nawe nuncangankishije, gatatu ahubwo hahita hajyamo ntuza, hahita hajyamo uriya mupeti witwa Bugingo. Central defense mwarabibonye ko yongereye amasezerano Aimable, ariko namubanza hanze. Kane Mitima, gatanu Omar Thiago bakunda kwita uriya mugabo bakunda kwita Thiago Silva wo muri Rayon Sport nyine, uriya baguze muri Senegal. Gatandatu Rayon Sport ifite Majari wa Sefu, uraba uri kuri bench wihangana inshuti yanjye. Karindwi Niyonzima Haruna, umunani Muhire Keve, icyenda uwo mwataka from Gambia, 10 nta wundi no bita Paplay Rukundo Abdurrahman, 11 wa mukongomani witwa Prince Junior Elenge Kanga. Bivuga ngo Rayon si mbi, ariko birasaba nyine ko tubanza kureba iragura nde, abakinnyi b'umwataka irazana nde. Nawe ngo uzaguraho n'umuwinga, ni ibyo gutegereza, ariko urumva ko nawe yagerageje kugura, ariko still ukombinye Rayon na APR zombi uko zakabaye ntabwo ari ikipe zikomeye. Ngiye kuzirebera none ku rwego rw'umugabane nzikuye mu Rwanda. Mu Rwanda tuzaryoherwa, hari icyiyongereye muri APR, hari icyiyongereye muri Rayon, hari n'icyo polisi igerageza gukora, zose eshatu nk'uko zanakubanye mu mwaka ushize. Izo kipe uko ari eshatu zaba ari ikipe zigoye, ariko mu kugorwa kose njye sinkirebera ikipe mu Rwanda, kuko mu Rwanda cyangwa se local yagomba kubona ikipe itwara igikombe. Nta nuko twabigenza, niyo zaba zoroshye zatwereka umukino mubi ariko imwe ikagitwara. Ariko iyo basohotse bakora ibiki, bakina bate? Noneho biterwa n'iki? Biterwa n'uko local baba bakinnye match zoroshye zimwe na zimwe, muzi nuko zirangira, simbijyamo ngo mbere ya match niko numva. Hanyuma ikipe zikaba zigaragara ko zikomeye locally, iyo Rayon, iyo APR, izo kipe zindi za Mukura n'izindi, bikarangira ari ukwibeshya hagati yabo, umwe avuga ngo ndakomeye n'undi ngo ndakomeye. Noneho ntibibaza ngo ko ubu turakomeye tujyanyije na Yanga ku buryo twajya mu matsinda, turakomeye tujyanyije na Pyramide ku buryo umuntu yajya mu matsinda. Icyo utaracyumva rero, ukumva ko ari ukurwana rwana n'ibiri local gusa, sintekereza ko icyo APR aricyo ariyo ntego yayo, cyangwa se na Rayon niyongera gusohoka. Bivuga ngo zose uko ari ebyiri, ubwo kuko arizo zigira abafana nizo mvuzeho, n'izindi zibonereho za Polisi n'izindi, nibaziha amafaranga muri leta menshi, zikora ama ekipa akomeye, bizamura urwego rw'ubucuruzi mu gihugu, bizamure izina ry'igihugu rimenyekane, zitsinde zijye mu matsinda, twishime nk'Abanyarwanda. Njyewe ndi ku ruhande ruvuga ngo Rayon Sport ikwiye guhabwa amafaranga ya leta. Si ngombwa ko ibi iya leta, RDB, nk'ubu leta ihamagaye ikabwira ati mushake miliyoni 300 muhereyo, izazikoresha wenda yamamaza ibintu runaka. Nidushaka tuvuge Visit Rwanda muri RDB, ushyizemo wenda Visit Rwanda nka Rayon, bituma abantu bakomeza kubitekereza. Bivuga ngo Rayon Sport idafite amafaranga ya leta, itarayabona, izahorana ibibazo by'ubukene, izagurwa kuko bayiha amafaranga make cyane muri Skol, make cyane. Ndetse umuntu ujya gukorera recrutement kubera ngo ufata 120,000, nako miliyoni 120 n'100,000 by'amadolari. Ese mubaze, 100,000 ko bigura umukinnyi umwe nawe utari igitangaza muri Afurika, iyo kipe urumva yakomeye ite? N'abafana batabigizemo uruhare. Even na APR nabivuze, budget bayihaye ntabwo ihambaye cyane ugereranyije n'izo mu bindi bihugu. Iyo nayo amafaranga abonetse yakongererwa, zikagera ligue ikomeye hano mu Rwanda, hakavamo ibintu ngo by'amarozi, ngo ubujura. Iyo uzi ko wubatse ikipe ikomeye, ntujya mu by'ubujura. Uravuga ati abahungu nabuze ni abahanga, nzazikubita nta n'imwe n'ibi. Afande Alex yayoboye imyaka 5 muri APR, amakipe yose y'aha mu Rwanda ayakubita, kandi ku ruhando nyafurika yaraperformingaga akavamo rwabuze igice. Ntabwo yigeze atsindwa ibitego nka biriya ngo bitanu, ngo bitandatu, wapi. Ingahe? 53. Good. Bano banjye, reka dusoreze mbabwira ngo iyi APR n'iyi Rayon Sport uko ari ebyiri zikwiye gukomezwa, abishinzwe babikoreho, nibwo tuzagira umupira mwiza, tukabona zirongeye zirakomeye, tukabona zirongereye isubiye mu matsinda, APR tukabona yinjiyemo. Gusa APR ariyo nsoreza ngo hari icyizere yuko nyuma y'uko Stade Amahoro yuzuye, ngo hari igikombe cya Super League cyazabera hano mu Rwanda, ngo cyabera aha mu Rwanda, kamukumve nsorezaho, ngo cyabera aha mu Rwanda, ngo bigatuma APR ngo ishobora kujyamo, ngo ihawe invitation nk'ikipe yakiriye icyo gikombe nyine cyakiriwe mu gihugu cyabo, kandi ariyo wenda ifite amashampiyona menshi muri icyo gihugu, ikaba yahabwa invitation nk'ikipe kugira ngo yakire nyine izo kipe zindi za nziza ku mugabane wa Afurika zaba zihari. Rwose hari umuntu warimbwiye, arambwiye ati afande, yarambwiye ati nabyo turabibara, ntacyo bitwaye, ni byiza. Ubwo rero reka nsohoze mvuga nti reka tuzarebe niba kwiyubaka koko ari ugutwara CECAFA, ari ugutwara, ari ukwinjira mu matsinda ya Champions League, se ari ugutwara shampiyona, nawe akaba yayitwara adatsinzwe nk'uko byagenze kuri Froger n'abandi. Nibanze turebe ko kwiyubaka yubatse neza, yaza igatwara shampiyona wo mu Rwanda idatsinzwe, kandi itsinda byinshi, kandi nta magambo avugwa hanze namwe muzi abavugwa, nigira iyo clean face, ikaba imeze neza, n'ibya Super League yabijyamo kandi ikitwara neza. Nkorana icyizere kimeze gutya, nuko njye narebye APR ndi muto ikomeye, njya ngira icyizere ko iyo kipe ya APR ya 2004, guhera kuri match za Zamalek, ubwo umugabo witwa Simba yayoboraga APR, bamubwiraga bati yihereza ya Fande Alex. Kuva Alex yayubaka, njye nabonye APR ikomeye kuza kugera politiki y'abanyamahanga ivuyemo, nubwo itajyaga mu matsinda. Ariko ikintu gikomeye, ikipe yamakingaga sure ko byibura ibyo mu rugo yabyitwayemo neza, asakumye ibyo mu karere k'ibiyaga bigari bya CECAFA yabaga yakane yabitwaye, no muri Afurika yavagamo bigoranye. Ubwo nibwo APR yari APR. N'ubu nicyo kintu numva Afande Richard yashyiramo imbaraga agakora. Ubwo rero Afande Richard ntabwo ari uzakomeza APR. Hari izi nzego za gisirikare zimufasha, hari n'inzego zindi mu gihugu bakorana kugira ngo amafaranga aboneke ari buhabwe ikipe. Ibyo nibyo byo gushyiramo imbaraga, kwibaza ngo arava he, aratangwa nande? Kuko kugira ngo usinye wenda ngo ndekuye miliyoni 500 ndi RDF, ngo nyatanze muri ekipe, kora move ziri smart zaguha amafaranga. Abantu bajye baguha amafaranga make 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 make, ariko bayatanga agwire, uyakoresha ikintu. Sibyo? Amafaranga ashakwe, adashatswe ni ikibazo. Aya makipe kugira ngo akomere hashakwe amafaranga amere neza. APR, Rayon zongererwe ubushobozi, zose bazaha amafaranga muri leta, zose zubaka amakipe akomeye, zigurisha imyenda y'abakinnyi, zibone sponsorship, zigere kure, zijye no muri za Super League no mu bindi, tuzongere tubone ikipe zacu zikomera. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza, bye bye, Imana ibarinde.